Yes, turongeye kandi tubahaye ikaze turanabashuje mwebwe mwese abadukurikira amahoro ndetse n'imigisha biva kuri Yesu Kristo. Reka tubabwire ngo nibibane namwe aho muherereye aho ari hose, yaba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, mu bihugu by'abaturanyi ndetse twambukiranyije n'imipaka tukarenga amazi. Turabizi muradukurikira kandi mukunda ijambo ry'Imana. Tubahaye ikaze. Iyi ni Haleluya TV, aho tubagezaho ijambo ry'Imana, ubuhamya n'ibindi biganiro bitandukanye by'iyobokamana. Ni muri urwo rwego tuboneyeho kugushimira gukurikirana ibiganiro byacu, ariko by'umwihariko weho udutera inkunga warangiza ugakora subscribe. Iki ni ikimenyetso kitwereka ko udukunda kandi wishimira n'ibikorwa byacu. Twihuse rero turagira ngo dusome ijambo ry'Imana. Turaza gusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ni igice cyaho cya 3. Turaza gusoma umurongo waho wa 7 n'uwa 8. Twihuse reka dusome. Hari ijambo rigira riti: abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanwe no kubatizwa, arababaza ati, mwabana b'inshiramwe, ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera? Nuko mwere imbuto zikwiriye abihannye. Amen. Reka nongere nsubiremo iri jambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, igice cyaho cya 3 umurongo wa 7 ndetse n'uwa 8. Hari ijambo dusomye rigira riti: abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanwe no kubatizwa, arababaza ati, mwabana b'inshiramwe, ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera? Nuko mwere imbuto zikwiriye abihannye. Twese twikirize ngo amen. Twihuse kandi nanone ndagira ngo twihute n'ubundi dusome ijambo ry'Imana. Turaza gusanga nanone mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, ni igice cyaho cya 15. Turaza gusoma umurongo waho wa 16 n'umurongo waho wa 17, kandi turaza kuganira kuri ijambo ry'Imana. Umva uko handitse. Aragira ati: si mwe mwantoranije, ahubwo ni jye wabatoranije, kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto, kandi imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye akibahe. Ibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane. Reka nongere nsubiremo. Haleluya. Ari ijambo rigira riti: si mwe mwantoranije, ahubwo ni jye wabatoranije, kandi mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto, imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye akibahe. Ibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane. Reka dusoreze mu urwandiko Pawulo intumwa yandikiye abakolosayi, ni igice cyaho cya 1 umurongo waho wa 10. naho haragira hati: mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Amen. Ahangaha ndagira ngo mbabwire ko tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo kwera imbuto. Haleluya. Reka nongere mbisubiremo. Ndagira ngo mbibutse ko tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Nahaye umutwe w'ijambo cyangwa se nahaye titire ivuga ngo mwere imbuto. Ahangaha ntabwo ngiye kukubwira ngo were imbuto nanjye nsigare. Oya, ni byiza kandi ni na ngombwa yuko twebwe twese tugira gute twera imbuto. Muri kino gihe habuze kwera imbuto mu bantu b'Imana, habuze kwera imbuto mu bapasiteri, habuze kwera imbuto mu baririmbyi, habuze kwera imbuto mu bavugabutumwa, habuze kwera imbuto mu bahanuzi, habuze kwera imbuto mu bakristo muri rusange. Muri ino minsi imbuto z'abakristo muri rusange zagiye zihunguka, ariko ndagira ngo weho dukurikiye nkwibutse yuko tugomba kwera imbuto. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo iki? Ryavuze ngo mugende mwera imbuto, kandi imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data mu izina ryanjye akibahe. Birasaba kugira ngo weho wera imbuto, biguhe inzira, biguhe iturufu, biguhe pasiporo, biguhe urwandiko rw'inzira rukujyana rukakugeza kuri Yesu Kristo, ndetse bigatuma n'amasengesho yawe aza kumvikana ku Mana Data wa twese. Imana y'amahoro nitugirire neza.
iyo ndimo kuvuga kwera imbuto ntabwo ngira ngo mugende mwere amaronji, ntabwo ari ukugira ngo mwere imyembe, ntabwo ari ukugira ngo mwere voka. Izi ni imbuto zitunga umubiri. Iyo mvuze amaronji nkavuga amapapayi, nkavuga imyembe n'amavoka. Izi ni imbuto zitunga umubiri, kandi mbibutse yuko umubiri ubayeho neza kuko ufite izi mbuto, kuko wariye izi mbuto, kuko izi mbuto iyo uziriye, icyambere izi mbuto harimo imbuto urya zikagira vitamine yongera abasirikare, hari izirwanya indwara, hari izubaka ubudahangarwa bw'umubiri. No muri rusange abakristo dukeneye kwera imbuto, byibuze buri muntu wese aryaho, yaziryaho ubugingo bwe bukabona ubudahangarwa, ubugingo bwe bugakomera, ubugingo bwe bukabona imbaraga, ubugingo bwe bukumva hari ahandi hantu. Kandi ntabwo izi mbuto umuntu azajya kuzigura ku isoko, ahubwo izi mbuto azazisoroma kuri weho mubana muri karitsiye. Imana nitugirire neza. Iri jambo twasomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Ninde wavuze aya magambo? Ninde wabonye abasadukayo? Uyu muntu wabonye abasadukayo ndetse n'abafarisayo ni Yohana. Yohana yari ari kubatiriza abantu, arimo kubabatiriza muri Yorodani, ngo agiye kubona abona abasadukayo ndetse n'abafarisayo ngo baje ahari, ngo ariko nabo baza bafite inyota, baza bafite bumva bashaka kubatizwa, ngo bageze aho Yohana yarari. Barokore haleluya. Mbibutse ko hari n'abandi bantu bajya bumva bashaka kubatizwa, bakumva bajya mu mazi menshi, bakumva babatizwa ku gahanga, mu mibatizo iyo ariyo yose mubatizwa, cyangwa se mu mibatizo iyo ariyo yose mubatiza. Iyi ntago ndaza kuyitindaho, ariko bakaza kubatizwa batihanye ibyaha. Uyu mugabo witwa Petero wari warahanuwe n'abahanuzi batandukanye yuko azaza ategura inzira Yesu Kristo, abonye abasadukayo n'abafarisayo arabaza ngo mwabana b'inshirame, mwabana b'inzoka, mwabana bishushanya. Tubibutse yuko iyo bavuze inzoka baba bavuze umuriganya, baba bavuze kwishushanya, baba bavuze ko uko inzoka igaragara atari kwiteye, kuko igaragara abantu bajya babona inzoka uruhu rwayo ni uruhu runyerera, ni uruhu rukeye, ariko ubugome ifite muri yo, iyo ikuriye niho uhita umenya ubugome ifite. Aravuga ngo mwabana b'inshyiramwe, mwabana biyoberanya, ninde wababuriye guhunga umujinya uzatera? Arababwira ngo nuko rero ubwo mwumvishe ko mugomba guhunga uyu mujinya, mugende mwera imbuto zikwiriye abihanye. Haleluya. Aba basadukayo ngo bumvisha aya magambo abacumita mu mitima, bahita bumva yuko nabo bakwiriye kwihana. Ndagira ngo wewe udukurikiye nkwibutsa yuko kumva ijambo ry'Imana ukumva icyo rikubwira, niba rikubwiye ngo ihane, ugomba kwihana, kuko nicyo Yesu Kristo agushaka, nicyo Yesu Kristo agukeneye. Yesu Kristo akeneye umuntu wihanye. Kwihana ni iki? Kwihana ni ukuva mu byaha, kandi ukabivamo wumva yuko ubyanze, kandi ukabivamo wumva yuko udashaka kubisubiramo. Kwihana ni ukureka ibyaha ukabizibukira rwose burundu, ukabita inyuma kure, ahubwo warangiza ugakunda Yesu Kristo. Imana nitugirire neza. Yesu nawe mu ivugabutumwa yagendaga akora, yagendaga abwira abantu ati nuko mwihane. Muri uko kwihana niho yafashe mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo twasomye uko bwanditswe na Yohana igice cyaho cya 15, usomye ku murongo wa 18, hari amagambo yavuze ngo iki. Ahangaha yari ari kubwira abigishwa be, arabicaza, aganira nabo nk'umuntu wari usanzwe aganira nabo, nk'umuntu wari usanzwe agendana nabo. Kandi mbibutse yuko ahangaha yari ari mu marembera yo kuba yari ari gusezera kuri iyi si, yenda kujya mu ijuru. Arababwira ngo nuko rero mugende mwera imbuto. Barokore haleluya. Bantu mudukurikiye kandi haleluya, mugende mwera imbuto kandi imbuto zanyu zigumeho. Dufite ikibazo cy'uko abantu muri kino gihe bera imbuto ariko imbuto zabo ntizibigumeho. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rijya rivuga ngo mugume uko mwari muri mugihamagarwa, kubera yuko iyo umuntu agihamagarwa yirinda icyaha, yumva atabeshya, yumva atatukana, yumva atasambana, yumva atakwiba. Ariko uko agenda amenyera mu gakiza niko agenda ibyaha bitagatifuza. Bimwe yumva ko byoroshye, ibindi yumva yuko kubikora nta kibazo, ibindi yumva yuko agiye kubikora ariko ejo azihana. Ariko umva uko Yesu Kristo yavuze. Ndakubwira weho ujye ukora ibyaha ukabyihana ariko ejo ukabisubiramo. Ni weho ndi kubwira, umvira ijambo.
umva ukuntu Yesu yakubwiye, yavuze iri jambo aravuga ngo nuko mugende mwera imbuto kandi imbuto zanyu zigumeho. Nk'uko natangiye mbivuga muri aya magambo, dufite ikibazo cy'uko abantu batakera imbuto zabo zarahungutse. Iyo ukurikiranye ujya kumva ngo runaka w'umuririmbyi ni umusambanyi, runaka w'umuririmbyi ejo yabyaye, ukajya kubona umupasiteri runaka ukabona ni umunyabinyoma, ukajya ukabona umuhanuzi runaka ni umutekamutwe, ukajya ukabona umuvugabutumwa runaka ni umutubuzi. Ahangaha ndagira ngo nkubwire ngo nta yindi mpamvu, ni uko imbuto ziwe zahungutse. Ndagira ngo rero mu kano kanya nshishikariza abantu kwera imbuto kandi imbuto zabo zikagumaho. Barokore, haleluya. Tukiri aha, reka nongere mvugire ijambo. Iyo tuvuze kwera imbuto, ntabwo kwambara amajipo maremare arizo mbuto. Reka aka kantu nkavuge kuko abantu bajya bakitiranyaho. Agakiza ntabwo gapimirwa mu myenda wambaye, ntabwo gapimirwa ko wambaye amajipo maremare. Ntabwo agakiza gapimirwa yuko utashokoje. Oya, ntabwo ariho agakiza gapimirwa. Abantu benshi bajya bitiranya ibintu. Agakiza ntabwo gapimirwa mu myambarire, ntabwo gapimirwa mu majipo magufi, ntabwo gapimirwa mu gutwara ibitabo byinshi, igitabo cy'indirimbo, igitabo cya Bibiliya, jenda yo kwandikamo ibyasomwe. Ntabwo ariho agakiza gapimirwa. Imana nitugirire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo agakiza ntabwo gapimirwa mu myambarire, ahubwo agakiza gapimirwa uko ubanye n'abavandimwe. Agakiza gapimirwa uko ubanye n'abantu muri karitsiye. Uko ubanye n'abantu muri karitsiye nibyo bigaragaza ko ufite agakiza. Ntabwo bazabirebera ku myambaro wambaye, ahubwo uko ubaha amahoro, uko wirinda icyaha, uko udatongana nabo, uko wirinda kubabeshya, uko uvugisha ukuri. Ibi nibyo bizagaragara yuko ufite agakiza. Iri jambo ntabwo uryumvishe, reka nongere ndisubiremo. Ndagira ngo nkubwire ngo agakiza kawe ntabwo gapimirwa ku bitabo byinshi wajyanye gusenga. Agakiza kawe ntabwo gapimirwa uko wambaye, ahubwo agakiza kawe gapimwa n'umuntu uwo ari we wese. Ariko dore ahantu agapimira ko yakugerageje ukihangana. Agakiza kawe agapimira ko yagututse ntumusubize. Agakiza kawe gapimirwa yuko wageze aho wagombaga kubeshya ariko ntubeshye. Aha niho agakiza kawe gapimirwa. Imana nitugirire neza. Abantu bajya bitiranya ibintu, agakiza bakagafata ukundi bakagapimiraho katagomba gupimirwa. Ariko nagira ngo nkurangira ahantu agakiza gapimirwa. Imana nitugire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo nuko mwera imbuto kandi imbuto zanyu zigire gute? Zigumeho. Haleluya. Haleluya. Kugira ngo icyo muzasaba Data wa twese azakibahe. Barokore, kandi reka nongere nsubiremo iri jambo. Tugeze mu gihe abarokore agakiza kabo, imbuto zabo zahungutse. Imbuto z'abavugabutumwa zarahungutse, imbuto z'abahanuzi zarahungutse, imbuto z'abaririmbyi zarahungutse. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo umva uko ijambo ry'Imana riravuze ngo nuko mugende mwera imbuto kandi imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data wa twese mu izina ryanjye azakibahe. Umva itegeko noneho. Yesu avuga ngo ibi mbibategekeye kugira ngo mukundane. Ndagira ngo nkubwire ngo umuntu utagira imbuto ntagira urukundo, ntakundana. Umuntu utagira imbuto niyo akundanye, akunda urukundo rufite icyo rurarikiye, rufite icyo rugamije, rufite iyindi nsanganyamatsiko. Ariko umva icyo Yesu Kristo yaravuze ngo mukundane urukundo rwa kivandimwe. Imana y'amahoro nitugirire neza. Nuko buri umwe muri mwe mwese agira urukundo kandi akunde mugenzi we nk'uko agize gute? Nk'uko yikunda. Ndagira ngo dusoze dusenga kandi dusoze aka kanya. Umva inshuti yanjye, ndumva nshaka kukubwira ngo kwera imbuto. Imbuto ni izihe? Bibiliya ivuga. Ijambo ry'Imana iyo ritubwira imirimo ya kamere n'imirimo y'umwuka wera. Ahangaha imirimo y'umwuka wera niyo iza ikazana kwera imbuto, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo imirimo ya kamere ni iyi ngiyi iragaragara: kwiba, gusambana, ibyigomwa, isoni nke n'ibindi bisa bityo. Rikamanuka epfo rikavuga ngo ariko dore imirimo y'umwuka wera ni ukugira urukundo,
ni ubugwaneza, haleluya haleluya, ni ukwihangana n'ibindi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo n'ibindi bisa bityo, nta mategeko abihana. Ndagira ngo nkubwire ngo iby'amategeko adahana nizo mbuto z'umwuka wera. Imana itugirire neza. Mbifurije kwera imbuto nziza kandi imbuto zanyu zikagumaho. Imana ibane namwe. Shalom shalom.